nkugurira ibi, narabiguze uragenda urabikata. Iyi kanzu ntabwo yageraga aha ngaha. Ese ngewe si wowe, iyi ngiyi si wowe wayizanye ngo unzaniye impano kuri Reba ariko, reba. Anniversaire? Reba, reba, reba. Kandi ari Ibi wowe ngibi. wayinzaniye kuri Ndabyemeye, ndabyemeye. Ngoma bizo. Oya, nabyize. Nyine yemeye kugira ngo mbimenye. Tegereza. Oya. Icyumweru naguhaye Ni nyine ngo basi gatoya shira gato gato, mbabara shira mama bari. Igitondo nsiga nkukingiranye, nze nkufungure nka saa 6. Ako ariko. Urye, nongere nsubireyo. Saa 6 ndaba nashonje, basi uzajya Nzajya nkusigira ibyo kurya. Teremusi y'icyayi. Nzajya nkusigira ibyo kurya, nkusigire. Mva chérie, ni ukuri nubwo unyifatisha gutya, njye ntabwo, njye nararambiwe pe. Aya, njye nararambiwe. Ntumbaze n'impamvu ngiye mu buriri nta kintu nyikora. Urumva usigaye unyita imbwa, ukanyita iki? Muri suzi kurongora. Niba nta n'ibyo nzi, none se wanshatse utandeba? Hanyuma se n'igihe Niga numva amakuru ngo ujya kunca inyuma, reka reka, ngo amatako meza, ngo iki, kandi byose ntabwo ukeka ko ari njyewe. Kwereka njya. Oya man, njye nta n'ikintu nzongera no gukorana nawe. Ndashaka kukubaza ibibazo bibiri wowe: koko unca inyuma cyangwa ntabwo unca inyuma? Oya, ntabwo mbikora. Ngo bikora. Kandi nkukunda. Uragenda, reka, ngo niba ari za nyashi watunze hejuru umeze nk'inkozi. Oya, barabeshya shise nkukunda. Ntabwo ngiye nkundana nawe man. Mva nkubwire, ngamba nkubwire, mva nkubwire. Cyakora nushaka Nyine. ko tubana bitewe n'agahinda wanteye, uzajya iwanyu baguhe miliyoni y'inzanire. Bitabaye ibyo, Waretse nkayiguha kuri nzajya telefone gushaka yanjye se? undi. Waretse nkayiguha kuri telefone yanjye? 1,000,000 urumva aribyo ushaka? Ubwo se ari miliyoni na miliyoni 10 wankoye, ikirenze ni ikihe? Nibaza n'impamvu ngewe nayagukuye. Nyine banza usubiza: ari miliyoni 1 na miliyoni 10 watanze kugira ngo ngire umugore, shamfata, Shamfata, niba waranzanye utanshaka, ntushaka uzabyiga. Gafata. Kandi ndakudiha. Ahubwo ngiye turaserera nukomeza. Kandi reka nkubwize ukuri, ushobora kuba wari uzi neza ko uhora muri jimu, ngewe ntazihoramo, nshobora kugukoma gake. Ubundi se umukobwa cyangwa ujye umukobwa muzima yambara nk'uku nguku? Ese chérie, si wowe wabinguriye? Ngewe nigeze nkugurira ibi? Narabiguze uragenda urabikata. Iyi kanzu ntabwo yageraga aha ngaha. Ese ngewe si wowe, iyi ngiyi si wowe wayizanye ngo unzaniye impano kuri Reba ariko, reba. Anniversaire? Reba, reba, reba. Kandi ari Ibi wowe ngibi. wayinzaniye kuri anniversaire. Reba ariko ukuntu njye mba nambaye neza, niyubashye nk'umuntu w'umugabo, ariko ihabara ry'umugore rikagenda rikandesha Mwese umutwe. utangiye kunuka ngo ndi Nabaye habarashe. umusazi, abantu bose bambona nk'umuntu utoragura amashashi mba. Mbabwire. Nka basi iyoroshya, jya wiyoroshya, ariko ujye umenya Ibi ko bintu byose ntabwo ari wowe ubinywa ibi Njye ngibi. ntabwo njya nywa nori mitingi harya ibi ni Zinywe zinyobwa n'abagabo bawe, none se hari abantu? Mbese hanyuma aha turi ni he? Ntabwo turi mu cyumba cyacu? Turi mu cyumba cyacu. Se ubu ngubu mperuka kubaka urugo kwa Ahubwo se kuwa kangahe wowe usigaye uca ujya kunca inyuma? Ntirirwa nabira kuri video zawe se, byirirwa bitambuka kuri TikTok, YouTube, Instagram Ariko biriya hose. ni akazi. Akazi se, akazi babirya mu ki? None se uko njye Akazi kazatuma naba noneho ngenda ndabikora, ngiye nkinjiza, sibyo? Nkazana n'ibyo birayi ukarya, Kabiri nkazana n'ibyo bishyimbo kabiri ukarya. Kangahe utazi usanga fanta hano zihateretse? Fanta Kabiri. hari fanta nari nabona muri uru rugo, simasanga. Kabiri kangahe uza usanga fanta zitari hano? Hari fanta urangura kuva Okay, reka ibyo ngibyo tubyihorere. Ni ibiki Ubona wambaye nk'umugore w'umugabo. Hanyuma se turi mu cyumba? Kereka ndi hanze nakenyera Oya, aha, igitenge. Noneho kutambaye ubusa ngo bigire inzira, none ukabwambara unambaye. Ikibazo ni uko mwambaye ndi impande yawe. Impande yanjye se hari ikintu ngiye nigezeho? Hanyuma se niba nta kintu wakoze, mba ndi kukwereka itako kugira ngo ndebe ko basi wangirira sentiment, kugira ngo ndebe ko basi wanankunda. Na se sima nkukumbuye chérie, siko duheruka kubaka urugo umunsi tubyara Genda n'umwana. Gakumbura Nyabarongo cyangwa ukumbura umusaraba. Ngo nagakumbuye. Ntuzongere no kumbwira ko Wese ubikumbuye wapfa. Ibi bintu nzabibwira iwanyu. Nushaka kugera mu gitondo. Iwanyu nibo bazaza. Noneho ikibazo aho ubu urega niwe uregera. Ibintu ni bibi. Nushaka ugende, icyiza nuko wajya kubwira mama wawe. Iwanyu bazakujyane cyangwa urebe urundi rugo ujya. Wajya ukora kubwira mama wawe se ko ari we ubizi? Uraza rero ukanshinga n'izosi hejuru Ntabwo se y'amafaranga. ntararishinga ngo rizamure ndigusumbye? Nta soni. Ubwo rero wumva wigize umuntu ukomeye cyane. Ese uri urakeka njye mvuze byananira? Urakeka mvuze byananira? Ukavuga idahiye. Uvuga se Ibyo ni akazi kawe, nuko utanuka n'undi uranga uba umugabo wanjye. Urimo uravumvura uvumvura iki? Nta kibazo. Njye nicuza n'impamvu nabaye umugabo wawe. Hanyuma se ninjye ahubwo ngo ujye ngo uyereka kujya kunzana ukajya gushaka abandi. Wari uyobewe se ko uzajya ujya Kaba gukina? Karemesheje ngo bace imyeyo bagira uti biriya byose. Ndamaze. Uzi ko ntabibona. Ndamaze nishaka. Wigushyira ubusa ku kantu. Noneho nsigaje kwerekana igituba cyonyine, niba ari ibyo ndaje ejo noneho kandi uzabibona. Uyu ni umugore, ni dayimoni. Ndi igini, ahubwo ndi n'umukuru w'amagini Uzi ko yose. ibi ngibi biruta no kugura imodoka, sheke azakurenza umuhanda. Urasetsa ngo iki? Noneho uzi n'ikindi se? Amafaranga nagukoyemo Uzi iyo n'ikindi? nguramo moto cyangwa nkagenda nkaguramo ikindi kintu nzajya Wajya ngenda ukagura igare se? gishaka kikandenza Waretse umuhanda. nkayaguha ukajya kugura igare se? Urakagurirwa irembo. Ubundi se rya rindi urugendo hano ntabwo ari igare, hari iryo wiguriye se njye yarikuguriye? Urakagenda bukwirire. Nta kibazo. Cyangwa ugende muri Nyabarongo. Nta kibazo. Hasi wakumva umuntu w'umugabo atuka umugore ibitutsi bingana gutyo? Sha genda. Yakumva ibyo ntibyo ubwira umugore ko mbwije ukuri, ubundi nta kamaro nkuca inyuma ahantu gutyo nkareka kubikora. Uragatukuza. Ese ubundi reka nkubaze, nta kibazo ibyo kunuka ntacyo bintwaye. Ese undi ejo ukambwira ati: "Chéri, wiriwe, umeze neza?" Ukaza Ariko ubona ukanganiriza. uba uri umuntu babwira ngo chéri, ndebera ndebera, uba uri umuntu wo kubwirwa ngo chéri. Ese ko umuntu ushaka kucyerekana wakigumishije gutya gikamera? Sha n'ubundi kiri ku karubanda pe, ntabwo ari ubwa mbere nawe anyereka. Chéri, bimubwira basi nyumva. Ibi ni byo bita gushaka. Ndahita noneho nushaka uhita unyiruka, ndahita mpeka baga ntahe. Ubundi nashatse nzi ngo nzagabanya ibibazo, none nibwo biri kwiyongera. Mva nkubwire, tugiye kugirana amasezerano. Tugiye gufata icyumba cyawe, nanjye mfata icyanjye. Toilette nituyigira ntiri mu cyumba kimwe, uzajya ugenda uca Ariko muri aha ukaba ngaho ndabyumva, ariko uzajya wihahira. Ntabwo nta kintu nzagusaba. Sinzahura Si nawe dufitanye ku meza. abana babiri? Sinzahura nawe ku meza. Ah, ceceka wumve. Sinzahura nawe muri salo. Ceceka wumve. None ubu ngubu nanarakaye, ugiye kugenda ufata icyumba cyawe kiriya cyegereye inyuma, kiriya kiri hanze cyegereye toilette yo hanze ya yindi y'umukozi, uba ari cyo ubamo, nanjye ndaguma muri iki ngiki. Iriya ni toilette yanjye, nzayigumamo. Nushaka uzunguza ubuce ubu, nanjye narakaye none se. Hanyuma nzajya ninjiza uwo ushaka, nawe winjiza uwo ushaka. Kandi ikindi, ndafata umwana mukuru, uranyumva neza? Ndafata umwana w'umuhungu mukuru. Nushaka kujyana mvane impande, nushaka kugenda nta muginga. Cyakora. Ariko ukeka ko ngiye mvuze byananira? Uriya mu Kinyarwanda baca Nasoni. umugani ngo umuriro ntugira ubwoko. Uyu nawo ni umuro. Utazize narashatse azira narabyaye. By the way, nanakubwiza ukuri, ntabwo uzi guca imigani. Utazize narashatse azira narabyaye. Uri aho ngaho ngo chéri, ngo nguce inyuma, ndamaze uretse no kubikora. Ariko se ubundi reka nkubaze. Ceceka mbanze nitabe telefone. Reba imyaka yose tumaranye. Ceceka mbanze nitabe telefone. N'iryari nigeze mbikora bikananira? Nta kazi kawe. Nyine Ahubwo se n'iryari nigeze mbikora ni uwuhe bikananira? munsi uranyaza ngo numve ndishimye kuhogera gucumita gucumita uhita ukozaho urangiza? Njye nigeze mbikora bikananira? Reka mbanze nitabe umukiriya. Oya, none se ubundi reka nkubaze, umugabo kugira ngo adukore, byibura akore yumve ko arangije, agomba gukora atunganye? Wowe ntabwo ibyo bindera, ushaka uzajya uza Nta udongera. munsi njya nkora tune se? Wajya uza ugakora Hari n'umunsi icumi. nakoze dutanu. Dutanu se ubwo urumva warakoze Nabwo neza? urambwira ngo ntiwarangije. Mbese Ntabwo narangije. Noneho ujya ngo ujye muri 20 se? 10. Ujya ngo 10. Gucumita umwami aguca igihanga. Nta kibazo, nakubwiye ngo genda ufate kiriya cyumba kiri hanze, cya kindi. Ubu se abagabo uzana Piye. ni iki bakora njye ntabwo? Piye, piye. Nyine umva, njye nyine mwe Pierre ari hehe? Bya Pierre man byihorere. Piye. Umva, ibintu byanjye ntukajya ubizanamo umukozi. Reka muhamagare afate kiriya cyumba mama kivemo atahe, ndasigara mbyikorera ibintu. Oya, umva, njye ibyo ngibyo Ceceka mbanze muhamagare, banze mbimubwire. Byihorere. Iki se? Piye, cya gikozi nacyo wagira ngo ni icyumba. Piye, Pierre. Gabanya amagambo. Ase Man. genda gake muhamagara aze hano. Umva, njye ibintu tugiye kujyaho inama, nshaka kukubaza mu myaka 2 tumaranye. Nubwo yaba 10. Urumva? Nubwo yaba 10. Nta n'umunsi n'umwe n'umwe wa rimwe n'umwe n'umwe Umva, nawe narigeze nko gukora nkakunyuza. Umunsi wa mbere tugiva mu bukwe, ukimara gukora mariage, ubwo waranyemeje chéri, ni ukuri ko Imana. Kuki se utarebeye kuri ibyo ngibyo uvuga ati wenda ubwo twabanye afite akabaraga, ari no gusaza kubera ko Uri gusaza se? ahora Hari ajya ibyo z'umweru guhiga. ufite, reka Oya, tugende. nyine njye njya guhiga buri munsi, nkakora iki, nkakora iki, none agirira impuhwe n'umuntu wenda ko akagongo kaba Basi karashaje. reka ndebe. Nese ubu imbaraga nari mfite kera nizo ngifite. Ubu se aka ntabwo ari akaboko, ntabwo Nari mfite akaboko kangana gutya, dore imitsi yatangiye guhagarara. Mwumve mubwire. Oya, umva njyewe tubanze twumvikanisha, njyewe ntabwo mwanga, sibyo? Imbaraga nari mfite mbere tubaha, ubu ngubu ubona arizo mfite. Baki se wambabariye? Mubabariye se ntabwo uzongera kunshinga? Ntabwo nzongera, ni ukuri kw'Imana. Ariko nawe turagirana amasezerano. Kereka nyishyizeho ingufuri. Oya, nta kibazo, ndahita njya kuyikugurira. Cyangwa kurebera uruntu rw'urukoboyi, nkahita nshyiraho iminyururu hano, nkajya mpambirana n'inuza hano, nkazirika nkafatanya n'inuza no hasi, nangiza nkahuzamo ingufuri nkafunga. Nta kibazo. Ubwo nakongera Ngamba kubana nawe. nkubwire kugira ngo twiyunge, sibyo? Ushaka iki? Ushaka nkora iki? Ntabwo ubona wowe utambabaza shit. Sheri. Ariko ibyo byo kwiyunga uba uri kuzana ni ibiki? Oya sheri, mubwire nta kibazo, katwiyunge. Ariko jya umfata mu kiganza sheri. Twiyunge se hanyuma ibyo uri kunshinza byananiye nzaba nabishoboye? Basi uzajya ukora nyine gakeya nk'umunani. Ubwo uravuga ko utuntu 8 ari dukeya? Kandi udutura 8. Ubu se ubu nakoraga tune nkamera nka gutya umugongo ntabasha kwihina, none ninkora 8 ubwo nzaba muzima? 8 nibwo bizaba ari byiza sheri. Mbeba wampaye. Bizu wampaye wayimpaye tukiri abageni, ubu nta bizu yawe nongeye. Ngo yime basi, niba ugiye no tugiye gutandukana, ngo yime basi ugende. Mva ngiye ikintu ngiye kukwibwira ni kimwe. Ako Washaka ntunyange. ko twiyunga, washaka ko tugira. Ako ntunyange. Ngiye gufata icyumba cyanjye, urumva? Nawe ufata icyawe. Nyuma y'icyumweru nimbona utangiye kwisura, utangiye kuba umugore muzima, ubwo nzasubirana nawe nkongera nkararana nawe mu buriri. Kandi nabwo tuzabanza tujye kwipimisha agakoko gatera sida. Basi zizajya uza gukora kamwe. Muri akamwe se abagabo bawe ntabwo uzi iyo bari? Ubundi se uba ugiye kubareka? Yego. Nawe undi uzongera kubona yinjira amazi. Ni kamwe konyine. Ukuntu ndi kugushaka. Basi dukore kamwe gatoya. Sheri sinambabaye. Sheri. Ngoma. Mwarabibonye koko ngo abagabo ngo nibo ngo ari ba mutima muke wo mu rugo, muza muturataho izo ngo niba ari za nyashi zanyu. Ibibazo biba biri gutema amarangi. Basi nta kibazo, aho ugenda Uzageza kundeba rimwe mu gitondo na saa 6 na nimugoroba, ubundi nta kibazo. Icyumweru ntigishira, si cyamaye? Icyumweru ntigishira utarabikora, utarajya mu bagabo bawe. Ari jye nawe gusa uza ugakora kamwe mu gitondo. Kwanza kugira ngo njye mbyemere neza, mu gitondo nzasiga nkukingiranye, nze nkufungure nka saa 6, urye nongere nsubireyo. Saa 6 nzaba nashonje, basi uzajya Nzajya nkusigira ibyo kurya. Teremusi y'icyayi. Nzajya nkusigira ibyo kurya, musigire teremusi y'icyayi n'iy'igikoma, musigire n'ibyo kurya, nyingaho ngende saa 6 njya kureba. Nzajya nsigira gaze mu cyuma. No kunyara uzajya unyara mu kadobo. Muri shatari. None. Yesu we! Okay, nta kibazo, ndabyemeye. Ngoma bizu. Nyine yemeye kugira ngo mbimenye. Tegereza icyumweru naguhaye. Nyine ngo basi gatoya. Shira gato gato mbabara. Shira mbabariye. Shira mbabariye gato. Waretse nkigendera amazi. Wigenda mabizu, basi ugenda.